Ikibazo, God have muyobozi, mercy upon us. Ni gute abasore bo muri uyu mudugudu bashaka abakobwa ahandi badusize? Ubundi baturusha iki? Murabona twebwe tutari beza? Ni beza cyane pe. Turi beza, sinzi impamvu badusiga. Uyu mukobwa kweri koko mwamwanze ku murongo. Yegura, barabona njye, barabona ntafite amataye. Uko ufite inzobe yisetsa nk'iyi koko. Izi Mutamurongo. Izi nyinya kubera iki? Barabona nta, mbabarira. Karesha se n'ifuni hambe ubundi ninde wakwemera? Arewe. Muyobozi, mfite ikibazo. Tubwire. Ubundi ni gute inka zambara bote, hari abaturage babuze inkweto zo kwambara? Ubwo urumva ibyo bintu bimeze utu? Urwo ruganda rwaje rukora bote z'inka, ni gute twe tutadukorera inkweto? Sumbirigi cyangwa isunguru zifite iki? Nazita umukwamo. Reka ndababwire ukuntu zigifite umukamo. Reba neza, reba neza, umva nkubwire, hari n'ikintu, hari n'undi wansebeje ngo naje ngo nambaye Arikoreye. Ngo ntabwo tuzabona abagabo, ngo nta nyashi dufite. Reba hano. God have mercy upon us. Urabona jewe dusumbije nuko abageranye muri abaturage batugendaho. Umva, abantu mwese muri hano tworoherane, sibyo? Ubushize ubwo duheruka mu nama hano, hari abantu banyagamo ubaza umuntu gusura ukagira ngo ni ikoni. Uyu munsi noneho umuntu wese ushaka gusura, mbere ko dutangira, muri metero 500 ariyo mubone piriya. Look at my face. Like I could have killed a lot of people. Ntabwo mubabona. Yego mara izana noneho, dore dore muyobozi. Reba nk'uyu nguyu. Ikindi kintu cya kabiri, umenga bamwonkeje ubwonko bw'ingurube. Tworoherane. Ikintu tugiye kuganiraho uyu munsi Mercy upon us. hano mu mudugudu wacu, harimo abaturage b'inyangamugayo batanga amafaranga y'umutekano. Tuba dufitemo hano abantu b'abagabo batujengereje. Kubona umuntu w'umugabo yifata akagenda abyutsa abandi baryamye, ngo ntawamutsimbura, ntawagutsimbura asuri iki? Abantu bataha ijoro turabashaka muri ino nama uyu munsi. Muyobozi, aho nagira icyo mvuga. Kiriya ni iki icyo kivuga, muyobozi? Muyobozi, rero ikintu ugiye nashaka kubabwira, Gira vuba. uvuze ku bantu barara bagenda mu ijoro, ngo bagenda basakuriza abantu batanze umutekano. Njyewe nataraye ntakira ijoro saa 8:30, ariko ntagira umuturage ugerageza agacupa n'aka gacupa, nihagira umuturage n'umwe wigeze wumva njyewe ngenda sakuza, natashye gake gake no mu nzu ngo pa, nta muntu n'umwe nigeze nsakuriza. Abo ngabo rero bataha izo saa 8 z'ijoro nibo bantu batuzengereje, bagenda barya ku muhanda mu gitondo cyangwa Na kiriya kiri ugasanga n'inyata y'amase. Abo bantu ahubwo baranywa. Oya oya oya, mureke. Abo bantu Ni ikibanza cy'ubwonko bw'ingurube kitajya cyumva. Ni wowe. Abantu baratujengereje. Muceceka mwumve umuyobozi wa mbere yamumenye unyamunzira. Uwa kabiri twamumenye. Ikindi kandi, dufitemo n'abantu koko bari kugenda banywa ukagira ngo n'inka ziri kugenda zita amase ku mihanda. Ngewe muyobozi, ngewe ndarengana. Wowe urarengana? Ninde ukuvuze? Niyo nka bari kuvuga ngo yarabuze, yaribwe, ikimenyimenyi yagiye yambaye ibibote. Umenye ute ko iyo nka yo kwa runaka yibwe ikagenda yambaye bote? Ubimenye ute? Akamuheto kari kanyishe. Basobanurira uburyo iyo nka wabimenye, uburyo yibwe. Rekera aho ngaho mwese, umenga babonkeje ubwonko bw'ingurube. Aho ubundi muyobo, izi ngegero zitunze mu mudugudu wawe? Ngegera ni Yewe. Ubimenye ute vuba? Inka bayibye yambaye bote, ariko sinamenya amarengero kuko ntaho nigeze mbona ibintu. Utari waharaye, wabimenye ute ko yibwe yambaye bote? Ubuyobozi rero. Vuga abo mukorana. Abo dukorana. Ntiduteshe umwanya. We, ntabwo mfite abo dukorana, ahubwo hari ingegera nyinshi. Benshi beshyire papa. Papa Reba wawe n'iminwa imeze. Aho ubundi wagabanyije amagambo akagore we. Ubona waza wambaye ubukariso inyuma kugira ngo uyambere imbere, ukazamura amagambo nk'iyo uyoboza aka kantu ukigeho wakiziwe. Tworoherane, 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 tworoherane. Ndi umusindikazi namushiraho isoni. Urumva neza. Akantuka. Uyu ni umusazi, ariko tuvuze nk'umusazi kugira ngo kambare ikariso kayambare. Dufite umwanya mutoya. Hano hari umuturage wasabye yuko, yaravuze ngo abagore babananiye, ngo tubazanire indaya. Icyo kibazo murakivugaho mute? Ikibazo, muyobozi, ni gute abasore bo muri uyu mudugudu bashaka abakobwa ahandi badusize? Ubundi baturusha iki? Barabona twebwe tutari beza? Muri beza cyane pe. Turi beza, sinzi impamvu badusiga. Uyu mukobwa kweri koko mwamwanze ku murongo. Yegora, barabona njye, barabona ntafite amatayi. Uko ufite inzobe yisetsa nk'ingi koko. Izi nyinya kubera iki barabona nta mbabarira. Karesha se n'ifuni hambe bw'ubudini nde wakemera. Arewe. Uriya mudugudu, uriya murenge ufite abakobwa beza banyweye amata, bafite nyasha, bateye neza, b'inzobe. Wowe dore warashaje ngo muri abakobwa. Ubu wowe waza gushakira umukobwa hano? Nanjye ntacyo mbaye. Nta mugeni nashakiramo hano. Ubu dore banza uhaguruke urebe inyasha ufite. Niyo mpamvu nta terambere riza mu mudugudu wacu, kubera yuko murikunda. Muyobozi, mfite ikibazo. Tubwire. Ubundi ni gute inka zambara bote hari abaturage babuze inkweto zo kwambara? Ubwo urumva ibyo bintu bimeze utu? Urwo ruganda rwaje rukora bote z'inka, ni gute twe tutadukorera inkweto? Yego. Ariko Babikore inkweto. Uyu muco agiye kutubwira abantu bakora uyu munsi barara ku murenge. Muyobozi, nanjye mfite ikibazo. Ni gute ngewe banyemerera inka, ngewe bakambwira ngo bazampa inka, nkayemererwa n'umuyobozi mukuru uzaduha inka, utanga inka, agira inka, barangiza nkubaka ikiraro, namara kubaka ikiraro nkajya kubona nkabona banzaniye ikarito ya sumbirigi, imbeba. Urutoki rwanjye nayo ifite kuruha ifumbire, nzabona ifumbire nte barampaye imbeba? Imbeba nizo zinya amase kurya. Ngewe nkeneye ifumbire, abana banjye bazabaho bate se ahubwo? Uyu muntu ararengana pe. Bazabaho bate? Ziriya mbeba nizo nzakuramo ifumbire cyangwa amata. Umuntu ushinzwe imibereho myiza uyu munsi yajemo hano, arimo aha ngaha. Ikarito yose ntabwo cyane. Uyu munsi inka yahawe ejo mu gitondo cya kare bayiziture, bayikuzanire mu rugo iwawe, niyayo. Uyu muntu yararenganye cyane. Ingo muyobozi, mfite akandi kabazo. Ubundi ni gute umuntu bamuhasumbira igi? Ubwo urumva yazakama akaguru, yakama amabere, yakama umutwe, ubwo murumva yakama iki? Umunsi azabona minerval z'abana ute? Yegora. Aho hantu ingingo. Muyobozi, utabona ncecetse gutya ndi kuribwa mu mutima. Njye mbabajwe n'ikintu uriya muhira avuze ngo ntabwo tuzabona abagabo, ngo nta nyashi dufite. Reba hano, iki ni iki? Reba amaguru ya, rebe neza, reba neza, reba neza. Umva nkubwire, hari n'ikindi, hari n'undi wansebeje ngo naje ngo Uyu mwana nambaye arikoreye, uyu mwana arikoreye nyamuneka. Ni inama muyigumemo mwenye. Mwana arikoreye. Nta nyashi mfite. Arikoreye. Murebe Murebe gaco. Ndigendera. Ni ukuri wowe gaco, uwo mukobwa ntabwo akwiye umugabo. Ubukariso nk'ubw'impinja. Yambaye ikariso. Aho kariya kajya gahera. Abo tugeze kuri icyo kibazo rero tujya gusorezaho cy'abagabo hano bakeneye indaya. Muyobozi, mu mwanya rwose, ahubwo icyo kintu ahubwo uvuze njyewe ndagishyigikiye. Urumva ikibazo ndagishyigikiye. Sumbirigi cyangwa isunguru zifite iki nazita umukwamo. Mukamo. Reka ndababwire ukuntu zigifite umukamo. Mvuze byo. Zirororoka, isumbirigi imwe cyangwa isunguru, mufate uko mubyumva, isunguru imwe, urumva muyobozi, isunguru imwe ngewe ibyara gatatu mu cyumweru. Amatungo arenze ayo ntaya. Urumva neza, kandi isunguru imwe nyigurisha 500. Mbere ryaje. Muri kubyumva? Ahubwo ngiye mbaye ndabuse ngiye mvuyemo abantu babiri, urumva bandagiza iyindi ngababamo abantu, ariko ndi umuntu umwe. Ahubwo wowe nkugira inama kugira ngo wayireke, ubwo bakakurangiza sombirigi menye ubwenge ariko. Yego sha. Aho ngaho. Sumbirigi amase nzashyira mu rutoki. Tubwire akamaro. Ifumbire. Akamaro aho zagukuye n'aho zikugejeje. Mureka ndibabwire ahantu zanguye, njye muranabireba ndi umusirimu, urabona kandi umusirimu ndasa neza. Mwemuretse gato, mwemuretse wingoraho. Oya, humura. Icyambere cyo bese gato muyobozi kamese, ngewe ibyo nivuga ngewe mbihagazeho. Reba kositimu nambaye, urumva? Reba iriya moto naparitse hariya, reba inkweto nziza nambaye, reba telefone navanye muri izo simbirigi muri kuvuga, murumva? Reba fime naguze. Urumva ngewe sumbirigi ngiye no kwita izina, nta nubwo ngewe nahita sumbirigi, nzayita ndatwubuhizi, urumva? Izo ni inzoga zirimo zirakoshye. Ntabwo- Zirakoshye. Njyewe nagushaka sumbirigi, ndashaka inka, gira inka mu Nyarwanda. Ni akazi kawe. Sumbirigi ngewe sumbirigi ngeze aho ari sumbirigi, sumbirigi imwe ibyo no mu cyumweru. Naceceke. Wiseseshe. Uyu nguyu atunzwe no kwiba, si ibyo bawiba? Njye ndiba? Ese bwana muyobozi, nawe kuri uwo muntu sumbira igihe yagukiza gute ukagura moto nk'iriya? Yego mana. Uyu muntu atunzwe no kwiba. Ndebera iyi telefone iguze amafaranga angahe? Uretse basi sinasoza mbere babwire ibyiza. Aba ni bamwe batuma tutarara dusinzira. Reka babwire barara ibyiza byayo. bazengereza umudugudu. Wasanga ari ba bandi barya mu nzu. Dukora igenzura mu mudugudu turebe ko niba ibyo avuga ari ukuri. Kandi igisambo cyabonetse. Uretse manza njye nkubwire, sumbira iyi ngewe nakubwiye ko mfite ngewe sumbira iyi ngewe 700 mu kiraro, 700, kandi njye mu cyumweru zirabyara, mwumva amafaranga nunjinjiza. Sumbira igi imwe nyigurisha amafaranga 500, wimbaborozaho. Nawe urisumbira iryo gahamba. We. Ndashaka kumwibaza. Nimba daserera wa kisafu wa kinuza. Waba umugabo gusubiza aho hantu. Mugabo musubize kuri Tuzi ko ntabwo kandi ugasura ubusizi nk'ijana. Umwanda njyewe akande seba. Tworoherane, iyi ni inteko. Ndi kukumva muyobozi. Icyo navugira kuri uyu mugabo, aba baturage nabo wagira ngo ntabwo bazi korora, kubera ko kiriya kibazo cy'uriya mugabo ngo sumbire iki, yaguze moto yiwe none n'ikimenyimenyi angurira n'akantu ko gukomeza nisomera. Twabahizi. N'umugabo. Yego sha. Nawe mugabo wundi abandi bundi ni Mba nkubwire wowe, ikiraro cyose uzacyuzemo nk'isumbirigi nk'igihumbi, nzakomeza ngo tugendane kabisa. Oya, ndabihakanye. Mutware, jewe mfise ijambo. Hano abantu bihayagije ngo amasumbirige, ariko jewe mfise ikimbabaje. Mubwire vuba turangize amasaha dore. Ndashaka ko mutwangariza indaya shasha hano, ko izihari zirashaje, kandi mutuzanire izizi. Indaya mu mudugudu wacu nizirimo ama turarwanya ngo zive amahanga no mu tubari bakinge. Iziriwe n'iziza nikasanga mwaduhaye. Ega hata mudugu. Muyobozi, aho ngaho jewe mfite inyunganizi. Nta kuntu ahubwo aho kugira ngo bazane izo ndaya ngo zize zigize gute, twese ndabona hano dufite abagore, twese turi n'abagabo cyambere. Cyane rwose. Nta kuntu ahubwo twafata nk'abagore bacu tukaza dutizanya, mbese nk'uriya wo kwa mutekano cyangwa hariya akantiza nanjye nkamutiza, ndumva ari nabwo buvandimwe twakomeza tukaguma mu muryango umwe mu mudugudu wacu, ntihagire ibivamo, ntihagire n'ibyinjira. Nanjye kubera ko ntamufise muzora ijambo ako kantu hubwo nk'abantu b'abagabo duteraniye aha ngaha, mureke njye nka mudugudu n'ubundi byose ninjye bicaho, mureke ahubwo twebwe njye mbanze nshireho ibuye ry'ifatizo nka mudugudu wanyu, murabyemera? Nimara gushyiraho ibuye fatizo mbanze numve koko nimba icyo kintu kirimo icyanga cyangwa se kirimo inyungu, urumva? Kugira ngo njye nzafate umugore wanjye w'umuturanyi wanjye, nk'urugero nk'uyu mugore wa mutekano, iri joro ngwino uzirari wanjye biradushanjome badushanjome. God have mercy upon us. Aramwica, aramwica, aramwica.